Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatatu tariki ya 20 kwezi kwa 10 2021. Turahimbaza mutagatifu Adelina wizihiza uwo mutagatifu agira umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa mutagatifu Paulo n'umwandikiye Abanyaroma umutwe wa gatandatu umurongo wa 12 kugeza ku 18. Bavandimwe, icyaha rero nticyongere kugenga umubiri wanyu uzapfa ngo gitume mwumvira irari ryawo. Mu gihe isi tera imbere igendana n'irari, umuntu akumva agiye kubaho cyangwa akiyemerera kubaho yishimisha atitaye ku ndangagaciro, atitaye ku burere bwiza, atitaye ku bupfura, atitaye ku gutinya icyaha. Niyo mpamvu ubu ngubu hari urubyiruko rwinshi rukora ibyangwa n'Imana rukoresheje ikoranabuhanga. Hari abantu bashakira indaya ku ikoranabuhanga, hari abantu bacuruza abandi ku ikoranabuhanga, hari abantu bareba ibintu by'urukoza soni ku ikoranabuhanga, hari abantu bimitse ingeso mbi kugeza no mu bana batoya. Babyeyi, turera abana tubatoza indangagaciro, tubatoza gutinya icyaha cy'ubusambanyi. Tubwire abantu ko umubiri Imana yaduhaye ntabwo ari uwo kujugunyamo ibishingwe. Umubiri wacu ni ingoro y'Imana, ni ingoro y'umutagatifu. Umubiri wacu ntabwo ari igikoresho, ntabwo ari igikoresho cya sekibi. Umubiri wawe wubahe, ariko wubahe n'umubiri w'abandi. Menya ko gucumura ari icyaha, gucumurira umubiri wawe ari icyaha. Ariko noneho no kurangwa n'irari, ugasanga abantu bashyize imbere irari ngo urumva ngo umuntu wese ni umuntu ngo agire intege nkeya. Ntabwo twakwitwaza umubiri wacu ngo utubere impamvu zo gucumura. Nyagasani, ngwino twibutse ko waturemye kugira ngo tube abantu bazima bafite kwiyubaha, kugira ngo tugire ubumuntu, kugira ngo twiyubahe twubahe n'abandi. Ijambo ry'Imana rirabitubwira neza, imibiri yanyu ntimukayegurira icyaha ngo ibe intwaro zo kugira nabi, ahubwo nimugandukire Imana nk'abazima bavuye mu bapfu. Imibiri yanyu muyegurira Imana ibe intwaro z'ubutungane. Umubiri wawe ubeho kubera ubutungane, utinye icyaha. Muri iki gihe dutinye ingaruka z'icyaha. Nubona utwite inda udashaka, uzashaka igisubizo runaka, iyo nda uzayikuremo. Nubona wabyaranye n'umuntu mwene wanjye cyangwa gufashe ku ngufu ukaba utabishaka, uzayikuremo. Nubona utwite umwana ufite malformation, uzamukuremo. Iyo rero ni imvugo mu by'ukuri ibangamiye bwa butungane. Niba ukoze icyaha wikongeraho ikindi, niba uhemutse kugira ngo ukire icyo gihemo, ubwo buhemu wakoze wikongeraho ubundi. Kuko uko uhamagara icyaha kimwe ukagikora uyu munsi, ejo ugatinyuka ikindi, ejo bundi uzatinyuka n'ibikomeye utigeze unatekereza. Hari abantu bamwe tujya duhura, wenda akaba aratangiye asuzugura ibintu, ariko uko ugenda mu by'ukuri ubana na sekibi igenda ikwigarurira, ukazashiduka utakibasha gutandukanya icyaha n'ikitari icyaha. Imana rero iduha amaso yo kubona, iduha umutima wo gushishoza, iduha ubwenge bwo guhitamo. Kuko igitandukanya umuntu n'inyamaswa ni iki ngiki? Ni uko agira ubwenge bwo guhitamo kandi agahitamo icyiza. Iyo rero tutagishobora guhitamo icyiza ku buryo twitiranye ibintu, burya tuba twapfuye, tuba twapfuye duhagaze. Abantu ntibagitinya amategeko y'Imana, barayakandagira, ndetse n'uyakurikije akaba ari we bita umunyabibazo. Bavandimwe, muri iyi si igenda itwigarurira,
igenda isukama amazi mu ijambo ry'Imana no mu mategeko yayo ikayoroshya kugeza igihe yakuriyeho tumenye kuyibamo twita ku mategeko y'Imana kandi tugengwa n'ineza bite rero uni Pawulo mutagatifu tuzacumure se ngo hane tugengwa n'itukigengwa n'amategeko tugengwa n'ineza oya nibikabe mbese nimuzi ko mwiyeguriye mukamubera abagaragu bamwumvira mama mumubereyeho kuko abagaragu bagomba kumwumvira cyabe cyaha gishyira urupfu kwa bukumvira gutanga ubutungane Imana ishimwe kuko mwahoze muri abagaragu b'icyaha none mukaba mwarayobotse mubikuye ku mutima inyigisho mwaragijwe mwaroko ubucakara bw'icyaha muhinduka abagaragu b'ubutungane Imana iduha ubutungane bwayo bavandimwe intungane ibeshwaho n'Imana mureke dusabe izimbaraga z'Imana hanyuma duhaguruke mu kibi tugisezerere kandi twirinde kugira indimi ebyiri kuko se kibi watwumvisha ko dushaka kumukorera tugakorera n'Imana ariko nyagasani yarabitweretse icyaha n'ikibangikana n'ubutungane duhitemo uwo twiyemeje gukorera cyokora muvandimwe nkunda guhitamo Imana bitanga ubuzima turazirikana kandi Zaburi 123 ubuvunyi bwacu uba muri Uhoraho nibyo Uhoraho iya dutabaye Uhoraho yari mu ruhande rwacu ibindi byose ni ubusa tumwiringire nuwo kwiringirwa kandi igihe cyose twamwiringiye twabonye neza ye Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Luka mutwa 12 umurongo wa 39 kugeza kuri 48 muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati musanzwe mubizi iyaba nyirurugo yamenyaga igihe umujura azazira ntiyareka kumupfumurira inzu namwe rero nimube maso kuko umwana w'umuntu azaza igihe mudakeka Petero niko kumubwira ati mwigisha nitwuciriye uwo mugani cyangwa se uwuciriye bose bavandimwe Yesu yabwiraga abigishwa be ku buryo bw'umwihariko ariko akabwira na rubanda rwose kuba maso kugira ubwenge muri iyi si abana b'iyi ngoma abana b'isi bazi ubwenge bukomeye baricara bagapanga imibare y'ubugira nabi kandi bakayigeraho iyo urebye abantu bicana cyangwa abantu bategura intambara cyangwa abantu bategura za genocide zagiye ziba kuri iyi si iyo urebye abantu bategura kwica abandi bagira ubwenge bw'isi bukabije ubwenge utarabukwa ariko ugasanga abantu basenga twebwe tubuze ubwenge kandi ari twebwe dufite byose byo kugira ubwenge dufite roho w'Imana ibi rero bikagaragaza ko ikibazo ntahandi kiri ahubwo ikibazo kiri kuko tutabana n'Imana mu buryo bukwiriye intumwa za Yesu rero zumvise ibyo Yesu avuze zaravuze Petero avuga ati senyagasa nitwebwe ubwiye cyangwa n'abandi niko kumusubiza ati murabona umunyabintu w'inyangamugayo kandi uzi ubwenge yabo wuhe ngo shebuje azamushinge abo mu rugo rwe maze ajye abaha umugabane wabo w'ingano mu gihe gikwiriye arahirwa uwo mugara gushebuje azagaruka agasanga agenza atyo hari igihe tuba abakirisitu byageraho tukagenda dushyiramo imiyaga tukiyorohereza uwo ngo nukwiyorohereza uko wiyorohereza uva ku by'Imana yavuze uko wiyorohereza uhindura iby'Imana yavuze uko wiyorohereza ugenda wigereranya n'abandi ubundi buryo bukirisitu si ukwigereranya n'abandi ni ukwigereranya n'Imana nyir'ubutungane bwose noneho wayireba ukabonera kurenze kure ugahora utera intambwe isumbiye ejo ariko iyo wigeranyije n'abandi utajya kuvuga ngo igihe byose ngendagerageza njyewe ningwe ntange ndasenga rimwe na rimwe ningwe nange nsenga rimwe mu cyumweru uriyaho ntanasenga oya twigeranye n'Imana kuko nicyo kigero cy'ubutungane Imana iduhamagarira kuba maso rero bavandimwe ni uguhora dusaba ubwenge kugira ngo tube muri iyi si tudatwarwa nayo
umutima wacu uhore wiziritse kuri nyagasani kandi tubifashemo nabandi. Yesu ati ndababwira ukuri uwo nyagasani azasanga yarabaye maso azamushinga ibyatunze byose. Naho uwo mugaragu nibwira ati data buja aratinze maze agatangira gukubita abagaragu n'abaja akarya akanywa agasinda amaherezo shebuja azaza umunsi atamwitezeho no ku isaha atazi maze amwirukane nabi amuhereze mu nteko y'abahemu. Uwo mugaragu rero wari uzi icyo shebuja ashaka ntakiteho ngo agikore uko yari yaramutegetse azakubitwa nyinshi. Nagize amahirwe yo kwakira bamwe mu bashakanye bari mu madina atandukanye baza kungisha inama kubera ibibazo by'urugo cyangwa se ngo dusengane cyangwa se ngo mbaherekeze mu rugendo. Kimwe mu bintu byantangaje ni ukubona abantu baza wenda ukabaza ute se uri muri hedina kuvuga ati ngewe narakijijwe ariko gasanga icyapa n'umugore we cyangwa n'umugabo we ni inzoga ukamubaza ute se komera ukuri umurokore ko wowe urambwira ko wakijijwe kuki ukinywa inzoga. Aturumva nari umurokore ariko ubundi buriya ibyo bagaturika nabyo ndabyemera. Bavandimwe niba wiyemeje ikintu gikore kuko iyo utangiye kuvangavanga ni handi seki bakuzirika buriya seki bihari imigozi myinshi yatuzirikishije. Reka tusabe nyagasani azi adufashe ducagagura iyo migozi imigozi y'inzoga imigozi y'ubusambanyi imigozi y'ububeshyi ugasanga umuntu arabeshya mbese ni umuspesiyaliste mu binyomo ugasanga umuntu yigize umuspesiyaliste mu kubeshya ndetse ku buryo hari n'ibyo azavuga by'ukuri abantu ntibamwemere kuko bamuziho ibinyoma ugasanga umuntu ni umuspesiyaliste ngo mu kurya abantu. Muvandimwe none waba uri specialiste mu kurya abantu nyagasani ngwino uhindura imitima yacu ngwino utwiyereke ngwino utuvane mu bugobe bwa sekibi maze tube maso kandi tumenye ko hari umunsi uzatubaza ibyo twabayemo hari umunsi uzatubaza uko twabayeho hari umunsi uzatubaza icyo twamariye abandi. Utazi ubwenge aba mu mwijima kandi umwijima nta handi tujyana ni mu rupfu. Uzaba yarahawe byinshi azabazwa byinshi n'uwo bazaba barashinze byinshi azabazwa ibiruta iby'abandi. Njyewe ndi mu bahawe byinshi wenda nawe ni kimwe kuko nyagasani yatwiyeretse akatumenyesha inzira ye nadufashe kugira ngo tuzarangize uru rugendo amahoro tutaramuhemukira. Nyagasani rero muvandimwe nkunda akube hafi aguhe imbaraga zo kumukorera no kumukomeraho kandi umugisha we uguhoreho uhore no kubawe wose urakabaho. Oh,
y'umwami.